Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Mbahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangirwa kuri radiyo. Muri kumwe na mwarimu wanyu Yosua ukomeje kubafasha gusubiramo isomo ry'Ikinyarwanda muri mu rugo iwanyu binyuze kuri radiyo. Ese muribuka igihekane twize mu isomo riheruka? Vuga mu ijwi riranguruye igihekane duheruka kwiga niba ukicyibuka. Murakoze cyane. Mu isomo riheruka twize kuvuga no kwandika igihekane nsa. Tugiye kukivugira hamwe. Ndabanza mvuga igihekane hanyuma namwe musubiremo. Reka mbanze mbaho urugero. Igihekane nsa. Dusubiremo twese. Igihekane nsa. Murakoze cyane muri abanyeshuri beza. Muribuka amagambo twize arimo igihekane nsa. Ngaho buri wese navuge mu ijwi riranguruye ijambo ririmo igihekane nsa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane nsa twize harimo insina, insenda, niyo nsaba n'ayandi. Uyu munsi turakomeza kwiga isomo ry'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi, bashobora kubafasha. Murasabwa gutega amatwi mwitonze mukurikiza amabwiriza ndajya mbaha. Mbere y'uko dutangira, reba ko ufite ikaye cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Uwo ubifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radiyo dukomeze twige. Wowe utabifite, nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiramo ntirangire mutaragaruka. Sibyo? Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri kuri murandasi ku rubuga rwa rebu rwitwa e-learning.rebu.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 34 n'urupapuro rwa 35 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Abanyeshuri muteze amatwi radiyo, nizere ko mwese mwamaze kubona amakaye n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafata ikaye n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho mureke dutangire. Ese abanyeshuri, mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Bahawe ibihembo. Abanyeshuri, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Bahawe ibihembo, murakeka ko ari inkuru iza kuvugaho? Byiza cyane. Ntimwibagirwe ibyo mwatekereje ko inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Abanyeshuri, mbere y'uko mbasomera inkuru, mukurikire tubanze twige amagambo abiri tuza gusanga mu nkuru yacu aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni amanywa y'ihangu. Abanyeshuri, dusubiremo twese, amanywa y'ihangu. Twongere dusubiremo, amanywa y'ihangu.
none se abanyeshuri muzi iki jambo amanywa yihangura isobanura? Amanywa y'ihangu bisobanura igihe izuba riba riva ari ryinshi. Urugero, masenge yadusuye ku manywa y'ihangu. None se mushobora gukora interuro irimo ijambo amanywa y'ihangu? Ngaho nimukora interuro irimo ijambo amanywa y'ihangu, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane abanyeshuri. Ngaho mukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni itumanaho. Abanyeshuri dusubiremo twese, itumanaho. Kongere dusubiremo itumanaho. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo itumanaho risobanura? Ijambo itumanaho bisobanura uburyo bwo guhana amakuru. Urugero, itumanaho ryateye imbere mu gihugu cyacu. None se, mushobora gukora interuro irimo ijambo itumanaho? Ngaho nimukora interuro irimo ijambo itumanaho. Murakoze cyane abanyeshuri. Mureke dukomeze. Bahawe ibihembo. Ku ishuri ryacu twakoze irushanwa ryo kwandika inkuru murandika Rwanda. Sebakannyi ubusanzwe azwiho kuba umukinnyi w'umupira, yanditse inkuru ishushanyije iryanye no kurya ubunyano bwa murumuna we Munywanyi. Naho Nyiramanywa usanzwe ari umubyinnyi w'imbyino za Kinyarwanda, yanditse inkuru ku kajangwe kakundaga kunywa amata no kunyigira. Sebakannyi na Nyiramanywa batsinze iryo rushanwa, ndetse ibinyamakuru bitandukanye bibandikaho inkuru. Sebakannyi na Nyiramanywa bahesheje ishema ishuri ryacu. Umuyobozi w'ishuri yifashishije itumanaho n'ikoranabuhanga rya telefone, yoherereza ubutumwa bugufi abayobozi, abarezi n'ababyeyi. Ese mwe banyeshuri, muribuka iki ijambo itumanaho risobanura? Twabonye ko ijambo itumanaho bisobanura uburyo bwo guhana amakuru. Nibyo koko? Ni ukuvuga ko buriya telefone ari bwo buryo bw'itumanaho bwakoreshejwe n'umuyobozi w'ikigo yohereza ubutumwa. Yarabatumiye ngo bazaze kwifatanya natwe mu birori byo kwakira ibihembo. Umuyobozi w'ishuri ryacu kandi yatumiye abanyamakuru ba radio na televiziyo y'u Rwanda. Umunsi ugeze, ibirori byabaye ari ku manywa y'ihangu. Ese mwe abanyeshuri, muribuka iki ijambo ku manywa y'ihangu risobanura? Twabonye ko amanywa y'ihangu bisobanura igihe izuba riba riva ari ryinshi. Nibyo koko? Ni ukuvuga ko ibirori byabaye igihe izuba ryavaga ari ryinshi. Ngaho mukomeze mutege amatwi nkomeze mbasomere. Ababyinnyi b'imbyino zitandukanye bari biteguye. Abakinnyi b'imikino inyuranye bari babukereye. Abanyamakuru baje bitwaje ibikoresho by'ikoranabuhanga byifashishwa mu gufata amajwi n'amashusho. Abashyitsi bari bahawe ibyicaro byiza bateguriwe. Ababyeyi aho bari bicaye bafotozaga za telefone. Amafoto n'ubutumwa bugufi bakabyoherereza abandi ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bwihuse. Umuyobozi w'ikigo yashimiye cyane Sebakannyi na Nyiramanywa, adusaba kwirinda kuba ibinyeteri, adushishikariza kuba abasomyi n'abanditsi beza. Sebakannyi na Nyiramanywa bahawe ijambo maze badusangiza ibyishimo byabo. Nuko tubaha amashyi n'impundu. Umushyitsi mukuru ushinzwe uburezi mu karere nawe yashimiye by'umwihariko Sebakannyi na Nyiramanywa. Yashimye kandi uburyo umuyobozi w'ishuri ryacu yifashishije ikoranabuhanga akabasha gutumira abashyitsi benshi mu gihe gito. Umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere yahaye Sebakannyi na Nyiramanywa ibihembo. Ibyo bihembo byarimo ibikoresho by'ishuri, amakayi, amakaramu, imipira yo gukina n'iyo kwambara.
Ikigo cyacu nacyo cyahembwe mudasobwa nshya n'ibitabo byongerwa mu cyumba cy'isomero. Ku mugoroba w'uwo munsi, twashimishijwe no kubona ibirori byose byabereye ku ishuri ryacu bikijiye kuri televiziyo y'u Rwanda. Harakabaho ikoranabuhanga n'itumanaho. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri. Ngaho rero mukurikire kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ku nkuru ndangije gusoma. Bahawe ibihembo. Ku ishuri ryacu, twakoze irushanwa ryo kwandika inkuru murandika Rwanda. Sebakannyi, ubusanzwe azwiho kuba umukinnyi w'umupira, yanditse inkuru ishushanyije iryanye no kurya ubunnyano bwa murumuna we munywanyi. Naho nyiramanywa usanzwe ari umubyinnyi w'imbyino za Kinyarwanda yanditse inkuru ku kajangwe kakundaga kunywa amata no kunyigira. Sebakannyi na nyiramanywa batsinze iryo rushanwa, ndetse ibinyamakuru bitandukanye bibandikaho inkuru. Sebakannyi na nyiramanywa bahesheje ishema ishuri ryacu. Umuyobozi w'ishuri yifashishije itumanaho n'ikoranabuhanga rya telefone, yoherereza ubutumwa bugufi abayobozi, abarezi n'ababyeyi. Yarabatumiye ngo bazaze kwifatanya natwe mu birori byo kwakira ibihembo. Umuyobozi w'ishuri ryacu kandi yatumiye abanyamakuru ba radio na televiziyo y'u Rwanda. Umunsi ugeze, ibirori byabaye ari ku manywa y'ihangu. Ababyinnyi b'imbyino zitandukanye bari biteguye. Abakinnyi b'imikino inyuranye bari babukereye. Abanyamakuru baje bitwaje ibikoresho by'ikoranabuhanga byifashishwa mu gufata amajwi n'amashusho. Abashyitsi bari bahawe ibyicaro byiza bateguriwe. Ababyeyi aho bari bicaye bafotozaga za telefone. Amafoto n'ubutumwa bugufi bakabyoherereza abandi ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bwihuse. Umuyobozi w'ikigo yashimiye cyane Sebakannyi na nyiramanywa, adusaba kwirinda kuba ibinyeteri, adushishikariza kuba abasomyi n'abanditsi beza. Sebakannyi na nyiramanywa bahawe ijambo maze badusangiza ibyishimo byabo. Nuko tubaha amashyi n'impundu. Umushyitsi mukuru ushinzwe uburezi mu karere nawe yashimiye by'umwihariko Sebakannyi na nyiramanywa. Yashimye kandi uburyo umuyobozi w'ishuri ryacu yifashije ikoranabuhanga, akabasha gutumira abashyitsi benshi mu gihe gito. Umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere yahaye Sebakannyi na nyiramanywa ibihembo. Ibyo bihembo byarimo ibikoresho by'ishuri, amakayi, amakaramu, imipira yo gukina n'iyo kwambara. Ikigo cyacu nacyo cyahembwe mudasobwa nshya n'ibitabo byongerwa mu cyumba cy'isomero. Ku mugoroba w'uwo munsi, twashimishijwe no kubona ibirori byose byabereye ku ishuri ryacu bikijiye kuri televiziyo y'u Rwanda. Harakabaho ikoranabuhanga n'itumanaho. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato, dusomere ku ishuri no mu rugo. Ababyeyi bari mu bayobozi. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko dutangira gusoma, sibyo? None si ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, ni irihe rushanwa ryavuzwe mu nkuru? Mutege amatwi nkibasubiriremo. Ni irihe rushanwa ryavuzwe mu nkuru? Ushobora kwibuka igisubizo kuri iki kibazo? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Ni irushanwa ryo kwandika inkuru murandika Rwanda. Mutege amatwi mwumve ikindi kibazo. Ni bande batsinze iryo rushanwa? Ikibazo gikurikiyeho kirabaza ngo, ni bande batsinze iryo rushanwa?
byiza cyane. Ni sebakanye na nyiramanywa. Mutega amatwi mwumva ikindi kibazo. Nakahe kamaro ko gutunga telefoni? Mutega amatwi nongere nkisubiremo. Nakahe kamaro ko gutunga telefoni? Byiza cyane. Telefoni ituma abantu bahana amakuru ku buryo bworoshye. Murakoze cyane abanyeshuri. Biragaragara ko mwumvise neza umwandiko nabasomeye uyu munsi. Abanyeshuri, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twizemo ko gukora akazi neza ari byiza ndetse bihemberwa. Babyeyi, nimwibuka ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abanyeshuri, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru bahawe ibihembo. Mwabyishimiye namwe. Ni byiza cyane. Inkuru mukomeze kwibwira aho mubana mu rugo ndetse n'iki twigisha. Muraza kandi gushushanya no kwandika inkuru ku nyamaswa mwihitiyemo umubyeyi cyangwa umuntu mukuru muri kumwe agufasha uyu mukoro. Mukomeze kandi gukaraba kenshi intoki mukoresheje amazi meza n'isabune. Kandi mugume mu rugo kugira ngo dukomeze kurwanya icyorezo cya coronavirus. Turabashishikariza kuzakurikira isomo rizakurikiraho. Ababyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Mwakoze cyane kubana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye. Twige Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.